Borozi, bavumvu, namwe bacuruzi, namwe mwikora ku giti cyanyu, Development Network yabazaniye agashya. Development Network ni rya jwi ryanyu ribahamagarira aho mutageza, ribagerera aho mutagera, ribashoboza ibyo mudashoboye. Development Network wabaye igisubizo cy'Abanyarwanda. Maze rero bimwe by'akarusho, harimo abashakashatsi bamwe badushakashakira bashingiye guteza imbere u Rwanda rwacu ndetse n'abarutuye, maze tukigirira ubuzima bwiza. Bafite abahanga, n'abanyamahanga ntibabahangara, ahubwo bahurura baza guhaha ibyo bahinze. Iyo bahageze bagasanga serivisi ari sérieux, baravuga ngo sawa. Baradutekerereje, batuzanira igihingwa cyitwa igihumyo. Igihumyo rero, igihingwa cyiza batuzaniye. Barebye hirya no hino, bareba mu mirire dufite iwacu rwa Gasabo. Igihumyo rero gifite ibanga ryihariye, harimo vitamini zose A, B, C, D, A, F, G, H n'izindi nyinshi cyane. Harimo ibitera imbaraga, harimo ibyubaka umubiri, harimo ibirinda indwara, harimo ibyongera n'amaraso. Ibanga ry'igihumyo rero, Banyarwanda, Abanyarwandakazi, namwe inshuti z'u Rwanda, hakubiyemo byinshi cyane. Igihumyo kibisi basaruye ku mugina ni imboga ushobora gushyira kuri buri ndyo yose iyo ari yo yose. Igihumyo ntikiyikangwa. Igihumyo kibavamo ifu nziza, kivamo ubureti, kivamo umureti, kivamo burushete nziza cyane z'umwimerere, kikavamo isambusa. Igihumyo kivamo potaje, ushatse wagihinduramo n'ibirayi. Igihumyo kirimo byinshi cyane. Ibyo ni ibyiza bya Development Network. Development Network watubereye igisubizo. Urugero, Abanyarwanda, Abanyarwandakazi n'abanyamahanga baza mu Rwanda, baza bitembereye, baje hirya no hino, iyo ku ipura yabo batabonye igihumyo, nta nubwo bakwishyura. Igihumyo, ibyiza by'igihumyo, ni nazo mpamvu isura yabo rwa Gasabo yaserukiye ku isi hose ari iya mbere. Uzabirebe mu bana b'iyi minsi, abana barajya kuvuka ugasanga reka reka, amatama aratemba itutu. Reka sinabikubwira, kubera igihumyo. Igihumyo ariko, igihumyo n'aka gasura ni ukubera igihumyo. Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, ntabwo barekeye aho rero. Development Network ni ijwi ryacu, ni ijwi ryatugereye aho tudahamagara, batugeraho tutagera, batuvugira aho tutavuga. Development Network wajuriye igisubizo. Barakomeje bati: "Reka dukore ubushakashatsi noneho ku bigendanye n'izi ndwara ziza bitewe n'imirire mibi." Batugira inama yo dukora uturima tw'igikoni, batwigisha gutera imboga rwatsi, dodo n'inyabutongo. None isura y'u Rwagasabo yaserukiye ku isi hose ari iya mbere. Development Network watubereye igisubizo. Noneho reka mbabwire, inshuti z'u Rwanda rero, baravuga ngo: "Ariko se ubundi uriya mushinga kuri i Kigali barahinga?" Dore reka mbasobanurire ukuntu igihumyo bagihinga i Kigali. Rero i Kigali baragenda bakajya mu gipangu. Uragenda ukajya mu gipangu cyawe, ukareba ya mabasi yatobaguritse hasi, ukareba bya bidobo bivamo amarangi. Ubwo ni uburyo bwo kwirinda n'umwanda, nizo mpamvu u Rwanda rwacu ruhana isuku. Warangiza ugafata rya taka ryose ukarishyiramo neza cyane, ukuzuza neza, ugasendereza nturenze, ugafata umurama wawe ugashyiramo. Wamara gushyiramo, ukuhira neza kuko wuhira imbuto. Ni mu minsi 15, mu minsi 7 muri 10, hagati y'iri minsi 7 na 15, ugatangira kwisarurira, ukarya neza, ukagira ubuzima, abana bawe bagasa neza, bakiga neza. Iyo urya neza umenya n'ubwenge. Nizo mpamvu rero duhorana itoto. Igihumyo, barakomeje bati: "Uru Rwanda rwacu reka twitegereze." Bakora ubushakashatsi, baravuga bati: "Ariko ubundi ubutaka ko bugunduka?" Batugira inama y'uko tuzafata bwa butaka bwacu, batwigisha gukoresha ifumbire y'imborera, batwigisha kuvangamo imvaruganda, tugahingira ku gihe. None ubu turasarura, tukihaza, tugasagurira n'isoko. Ni nazo mpamvu twikirigitira ifaranga dusagukira kabisa. Development wajuriye igisubizo. Barakomeje baduhingira imbuto. Imbuto ngayo nguko, harimo inanasi, imizabibu, ngayo nguko. Barakomeje kunezerwa, marakuja, ibipapayi, yewe na za mbuto za kera, zimwe za zindi zigenda zisa nk'izicika mu Rwanda, barimo barazigarura. Harimo sezane, harimo n'inkori. Izo mbuto zacu baziga. Development Network wajuriye igisubizo. Gusa rero ibyiza byanyu ni birebire, ni byinshi cyane byiza, n'ejo tuzasubira. Gusa gahunda yabo bafite ni songa mbele, hakuna rudi nyuma, ni ukujya imbere nta gusubira inyuma mu iterambere n'imibereho myiza. Gusa nanjye ndabashimiye. Nitwa Kimana Jean Claude, iwacu ni Igicumbi, ducumbikiye umuco. Imana ibarinda, ijye ibarinda amanywa nijoro. Mukomeze. Dukundane twese Abanyarwanda, tubeho neza. Development Fund Development Network yatugerereyo.